Oh Mana, uri Imana igira neza, uri Imana ikora ibitangaza, uri Imana ikora imirimo. Mweretse uyu Ikora mubyeyi, imirimo nka Imana, umugire mu neza, umugenderere. In the name of Jesus, you told me that everything gonna be good. You are great, you are greatest. Oh my God, oh. Ngo umusambi wawe wumva kuko ukomeje kumaramaza nta guhinduka. Ntacyo bintwaye ariko. Urumva ubwo ari bwo buzima washimye? Mbese ubwo nta kintu mbaye? Aya, isubiraho rwose, ntabwo biriya bintu ari byiza pe. Gute se? Sinzi impamvu uba udashaka kuza ngo tujye gusenga. Njye nta byibuze kibazo ngo uhinduke. mfite, nta kibazo mfite. Igihe nasengeye nicyo cyahindutse. Uko ushobora kubona ko nta cyahindutse, ariko umenye ko ibikubaho byose Imana irabizi, ntabwo yabyirengagije. Komeza usenge, njye sindi wowe. Sandra, Mbese wanyumvishe? ubundi uzagarukira hehe? Umunsi wa nyuma wanjye nzamara ku isi, ngomba kuzabona ururembo rwiza Mva rw'ijuru. nkubwire Teresi, si turi inshuti? Ariko ibintu byo gusenga, no jamais. Ujye ubimvana Wabona umukobwa ujye ureka mwiza nkawe kubimbwira koko kuko ntabwo anywa nshobora ibiyobyabwenge. kubyumva. Nta kintu mbaye. Ntacyo ubaye, ariko bibangamiye isi nawe ubwawe utisize. Kubona umukobwa mwiza nkawe anywa ibiyobyabwenge, uba wumva ufite iyihe future koko? Sinzi ikibazo ariko ufite, Teresi, ntabwo nzi ikibazo ufite. Ndeka. Okay, Ndekera. ndaza kubona, ndaza gushaka inshuti zanjye tuzane tugusengere pe. Sinzi ko- Ntabwo nkeneye yuko munsengera. Njye nakubwiye ati ibintu byo gusenga ujye ubifasha hasi, uze umbwira ahantu hari ikintu cyo kunywa, ibindi ubijyane mu nshuti zawe musengana. Njyewe ibintu byo gusenga wapi. Ngo basi mbwira ikintu nagukorera kugira uhinduke. Bitari wowe, ujye ungurira ninywere, ubundi urebe yuko ubuzima budakomeza. Ibyo nibyo wifuza? Kabisa. Ngo basi reka ejo njye nawe tuzahurire harya kuri urusengero ku mugoroba, sibyo? Ruguru y'urusengero? Okay, nta kibazo, nimba atari ku rusengero ntari. Oya, urusengero ruri hepfo, ni inyuma yarwo, nta bidanje. Nta kibazo. Icya mbere ni uko utazatangira kumbwira ibintu byo gusenga, ibintu byo kunjyana gusenga wawe. Oya, n'uba uteye intambwe ugeze inyuma y'urusengero, amaherezo uzagera no mu rusengero. Eka eka. Niko gahunda zimeze, ariko nyine ubwo wowe ntuzanenguhe. Nta kibazo, nzaza, ariko ibintu byo gusenga wapi. Oya, ubwo n'ejo ku mugoroba nyine nk'aga saa 11, nanjye nzahita njya muri veillée, irasoza saa 8. Ngaho genda. Bye. Byumvishije, bye. Muzasenga igihe mwasengeye. Muraho. Muraho. Meze mute? Meze neza. Mama Keza, mumeze mute se? Turi aho buke buke n'uburwayi. Mwarwaye iki se kandi? Nta kindi, naho ubu ngubu ndi kuvuga, mbere ntabwo navuga. Abana bari hehe se? Siko mumbaza abana ko ntari kubamenya? Oh, ntabwo watumenye mbese. Njye nitwa Pastor King B, uyu nguyu yitwa Pastorine Tracy. Ah, turi mu murimo w'ivugabutumwa. Twaraje ubushize tubwiriza umwana mukuru, turajyana, turasengana, turagaruka tuje kubwiriza umuto witwa Keza, aratunanira. Oya, yarabyanze pe. Ehe, mwebwe ubushize mwaje gusura abana ntahari, baraza barabimbwira ati haje abantu ndabirukankana. Eh, yaratunaniye cyane. Okay. Ntabwo nari nabamenye rwose, ariko Oya, nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo. Tugenzwa n'amahoro. Eh, tugenzwa n'amahoro, ni umurimo w'Imana turimo. Batubwiye ko na se mutabana, ngo yabataye. Ehe, se yagiye kera. Ubwo rero twari turi muri gahunda yo gufasha uriya mwana waje gusenga natwe, tukajya tumuha nk'udukoresho tw'ishuri n'ibindi bikorwa byiza nyine. Urabona abana baba bakeneye ibikorwa bye, kandi tuba turi gukora umurimo w'Imana. Reka nawe n'umukristo wacu. Akajya asengana natwe. Arabakunda Dusengera mu cyane itorero abana, ryitwa Miracle Center. Yego. Mwebwe se murasenga? Tuye amagana hehe? Ah, dusengera ahantu bita Kibagabaga. Kibagabaga? Yego. Jya mwumva, ntabwo ndahagera buriya. None se mwebwe murasenga? Nsengera mu Katolike. Uri Umukatolike? Yego. Abana bari he se? Ko twari Abana ubutumwa baragiye. twari tubafitiye. Bagiye iyo ngiyo, basanze se, ni njyewe wibana hano Oh, njyewe. basanze se. Yego, ariko biba byangoye nyine, by'abantu bibana nyine biba bigoranye. Birumvikana. Ibintu byose ni ukugenda nkabishaka njyenyine, ngo nyine ibyanze byakunze nkaba ari byo mbona nyine nuko. Ariko abantu bo basanze se, ntabwo tukibana, baransize nabo. Mu bantu musengana se hari ababashije kugusura, byibura baragusengera? Ii, baransura. Undi hari abaje baransengera, barigendera. Ariko buriya Natwe rero muri uwo murimo w'Imana dukora, tujya dusengera abarwayi, tukabafasha, tukabasura, tukabwiriza abantu kugandukira Imana. Nicyo rwose ni bwo buzima bwacu bwa buri munsi ku munsi. Ubwo rero kubera ko nawe urwaye kandi tukaba twageze iwawe, ntitwahava tutagusengeye. Ntabwo Oya, bishoboka. ntabwo byakunda rwose. Tracy, zamura akaririmbo k'Imana tumusengere, kandi Imana irakora ibitangaza igukize mu izina rya Yesu. Icya mbere we abe mu kwizera. Wizere. Iby'Imana Umutima ibikubaho wawe byose Imana wegurira irabizi. Imana, wizere Imana. Wegurira Imana, kandi Imana irahari kugira ngo igufashe, Imana irahari kugira ngo igukize. Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Oh Mana, uri Imana ikira neza, uri Imana ikora ibitangaza, uri Imana ikora imirimo. Mweretse uyu mubyeyi nka Imana, umugire neza, umugenderere. In the name of Jesus, you told me that everything gonna be good. You are great, you are greatest. Oh my God, oh Mana yanjye, urambwiye ngo uzamuha inzu, urambwiye ngo ugiye kumuhindura amateka, ugiye kumuha umugabo muzima, ugiye kumuha urubyaro rwiza. Oho shabara taragarafu sharina shana tabarabara nakira ina sharina ho tabarakanisha arahunja sarahara. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh fire, fire, oh fire, fire, oh Jesus. Jesus brings him, Jesus gives peace. Oh, we give you God. Oh, we worship you, God. You are great. You are great, God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Urambwiye ngo uramukijije, umukijije igituntu yaramaranye imyaka 9, umukijije rubaga impande. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu turamusengeye. Mana, mugire neza kandi umuhereze byose byiza, nubwo urugo rwamunaniye, nubwo urubyaro rwamunaniye, nubwo abana bamunaniye, nubwo umugabo yamunaniye, muhindurire amateka, muhindurire ubuzima. Turakwiringiye kuko uri Imana igira neza kandi uri Imana ikoreraho, uri Imana ivuga bikaba, itegeka bigakomera. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, manukira kudufasha, manukira kutugira neza mu mirimo dukora, umubabarire kandi mwami Imana umuhindurire ubuzima, umuhindurire amateka. Mu izina rya Yesu, amen. Imana rero igufiteho umugambi mwiza. Imana igiye kukugira neza, Imana igiye kuguha umugabo mwiza, Imana igiye kuguha urundi rubyaro rwiza. Wizere Imana kandi ushikame, turari natwe tuzakomeza tugusure, uzaze no kudusura dukorane amateraniro, usengere iwacu. Yego. Dufite rero kujya kureba abandi bantu no kubwiriza abandi bantu. Yego. Reka tugende tugereyo, musigare amahoro kandi muraza kumera neza. Namwe mwakoze ku mwanya mwaduhaye. Ubwo abana niba bagarutse muzatubwire, tubafitiye ubutumwa bukomeye cyane. Yego, mwakoze. Nyagasani Imana abarinde kandi abagire neza. Mukomeze mube mu kwizera. Yego.